isi yuzuyemo amabanga, amayobera n'ibitagira ibisobanuro. Hari abumva ibintu bitaboneka bakabona ibitagaragara, ariko se ni bande babivuga? Ninde ubisobanura? Aha niho ukuri kutavugwa mu ruhame guhura n'ibibazo abantu batinya kubaza. Murakaza neza ku Mayobera TV, urubuga rwihariye rugamije gucukumbura no kugaragaza ibintu bihishe, amabanga atavugwa n'amayobera akomeje kuyobera isi n'abantu bayo kuva kera kugeza uyu munsi wa none. Hano niho ukuri kutavugwa mu ruhame guhura n'ibibazo bikomeye abantu benshi batinya kubaza, dusesengura mu buryo bwimbitse ibyabaye n'ibikibera mu isi, tugatanga umucyo ku bintu by'amarenga, ibihishwe n'amateka ndetse n'ibimenyetso by'amayobera bikigaragara mu buzima bwa muntu. Ku Mayobera TV tuzajya tubagezaho inkuru z'amayobera yabayeho mu isi, ibisobanuro byayo n'ukuri kwayihishe inyuma, amateka y'imiryango ikomeye y'ibanga n'imico y'abantu batandukanye, amabanga y'ubukamana, ubuhanuzi, siyanse n'ibimenyetso bihishwe mu mateka y'abantu, inkuru zidasanzwe zivuga ku bihishwe, ibidasobanuka n'amayobera akomeje kuyobera abantu. Amayobera TV ni urubuga rwo gutekereza birushijeho, gusobanukirwa no gukura urujijo mu bitekerezo, naho kuri kuvangwa n'amayobera, kandi abashaka kumenya byinshi bahasanga umucyo n'ubumenyi bwagutse. Amayobera TV naho ibihishwe bihishurirwa, ukuri kugashyirwa ahagaragara, wicikwa n'amabanga, amayobera n'ibitavugwa rumwe tubagezaho muri buri kiganiro tubategurira kuri iyi chaîne yacu kandi yanyu. Muri make, aha niho honyine wasanga ibintu bidasanzwe utapfa kumva ahandi. Icyo bigusaba rero ni ugukanda subscribe ndetse no gukanda kunzogera kugira ngo ubone amakuru mashya mbere y'abandi. Niba kandi hari amayobera akomeje kugucanga nawe, yadusangize mu gice cy'ibitekerezo cyangwa se comment, natwe tuzagaruke tukubwira ibicanganye kurushaho n'uburyo wabyitwaramo. Kandi niba wakunze ibiganiro by'amayobera, ibuka kubisangiza inshuti n'abavandimwe kugira ngo twaguke kurusha uko tumeze uyu munsi wa none. Ndi Mugirabanga ati umucukumbuzi w'ibihishwe n'amayobera atavugwaho rumwe. Mbahaye ikaze muri uru rugendo.